What's up? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Panisha. No, it's a spectacular. It's going to be a jatari. Ariko muri misi usigaye ryoshye gaho reba haso million views quality million views thermometer million views cyoshye urarenze none subundi ibyo nubwo binandeba tubyihorere iyo ubonye marina umubiri wawe wumva umeze gute gurumana nk'umuriro ubwo nutangiye gusara gurumana nk'umuriro ikanwureke gende None se Double J, hani wacu mu Rwanda bakumenyereye na Double J, ariko ngo rwanyu kandi kazina witwa ukoresha mu buhanzi ubundi ni akahe Baby Boy Kira umuhungu mubi w'umwicanyi abantu utangire tukugendere kure ndabona utoroshye kuko ndabona imurasara bya atari nkureke niviremo None se Kenny Soro watubwiye ngo Marina n'umubonye ugurumana nk'umuriro ngaho tubwira kandi kantu avuze kuri wowe afite access ku mubiri wanjye ariko Kenny Soro nzi uyu muravuga ibi bintu byose niba ari we gira kandi kantu tubwira kuri Marina utuma maravuga ubusa weneva tatyo pompo abatasobanukiwe boom boom cyaricyo nyashi cyangwa buri byaba indakoga bagenda bazunguza hirya no hino none se Double J ukizi wacu mu Rwanda abisi mfite amakuru ngo baje Kenny Soro ngo Slay Queen ya mbere mu Rwanda ni iyihe nakubwira ngo ni Shadiba Shadiba ubundi kimara kumubona maze kubwira amakuru yose mubwiye ngo iki agafusha rukara ngo ukunda byatanje ngo iki warabivuze noneho gira kandi kantu wamubwiye wandutiye abandi batemu shaka umbere madamu ndabona utangiye kuriza inzego utwitsi wacu Shadiba ararenze ntago muri ku rwego rumwe wipashe mu efu genda none se Kenny Soro wakoze koshya Double J ubundi reka tukugarukeho ubundi Marina kundiriki ndabona bitazoroha none se Double J ubundi iyo wakunze icyana kirenze we ugitamo gute Na Double J, na Kenny Soro, yese muri Ndaya mbaya None se Double, kari watubwiye ngo ukunda Shadiba Kandi yarakwanze turabizi Ubundi, wamuritse ukamuva Kandi bitavamo, uzajya ureka guhatiriza Ubundi, ibyo tubivemo, tunabireke Iyi ndirimbo yanyu, quality, imeze gute Nimba ibyo muvuze ari byo Marina na Shadiba mushobora kubatsindira none ngiye mbareke nigende Hola my people so guys because we love video Kandi ibintu bitwika turi kumwe none se spectacular usigaye unatakura bya atari ariko muri misi usigaye ryoshye ngaho reba haso million views
quality million views, thermometer million views, uraryoshye urarenze. None se ubundi ibyo nta nubwo binandeba tubyihorere. Iyo ubonye Marina mu mubiri wawe uba wumva umeze gute? None se Double J ukize iwacu mu Rwanda, ndabizi mfite amakuru ngo baje Kenny Solo ngo Slay Queen ya mbere mu Rwanda ni iyihe? Arakubwira ngo ni Shadiba. Shadiba ubundi ukimara kumubona amaze kubwira amakuru ye yose wamubwiye ngo iki? Bad Boy Killer, umuhungu mubi w'umwicanyi. Abantu utangire tukugendere kure, ndabona utoroshye kuko ndabona imurasara byatari. Reka nkureke ngire niviremo. None se Bruce Melody 1:55 AM natwika byatari neme wowe Gayeri Coach na Medbeat muratwika. Uyu muvuye muri Uganda kwa Dikenzo ukora y'indirimbo, none mwese mujya muri Congo kwa Innocent neme byatari muratwika abasore. Ariko natunguwe no kubona Fata ku mavuta atega indege akaza mu Burundi mu gitaramo cyawe. Byanunguye byatari, none se ubundi kuri turiya tuntu ikoresha twa operasiyo ngo ni poja, ubundi wowe ubifata gute kuri wowe? Aranyica ku manywa. None se operasiyo no kukwica ibi bintu bihuriye, wasanga birimo amanyanga? Reka mbyibazeho neza. Byafata ku mavuta byihore. None se Gayeri Coach ni manager wawe, kandi ukijya mu Burundi baragufunze kuko kutakoza akazi neza bari baguhaye urya amafaranga y'abandi, kandi ni iki Gayeri yagukoreye cyangwa Gayeri agukorera mu buzima bwawe? Alo, utuvugana ngiye mu Burundi kwa Bruce Melody Tayi wacu yataye umutwe mu Burundi, ubu ngubu nimutabare tujye kuwuzana. None se Inos B, ni iki wabonye mu Rwanda muri DRC wabonyeyo? Ubwo se rezo mu Rwanda muzamura ibiciro, ariko se Bruce Melody wowe Gayeri Coach na Medbeat n'abandi mufatanyije kuyobora 1:55 AM ubundi muri iki? Aba VIP bahe? Niba muri aba VIP njyewe ndi VIP, reka mbareke na nigendere. Yeah! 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 Yeah!